hanyuma rero muri za filozofi nyinshi nibyo nakubwiraga tutuve kugira ngo tugabanye inzengero kugira ngo tugabanye inzengero urumva kuko nubundi iriya mu Bugoyi ikintu kiri munse kiba kiri cyangwa ngo bashyiramo za n'uburi insengero n'ubundi bavuga inzengero n'inzengero bavuga inzengero bavuga inzengero aho kuvuga isengero insengero rero inzengero ni rwa rwina ni habandi bahogorora tubishyira ku murongo nibandi bafite tubishyira ku murongo tumenye urwengero rumwe tugomba kugira hanyuma rero urwengero ni ukumenya ukunguku warumaze gusobanura kwigira imana ku byaremwe birahagije kuruta ikanyarira wanagikanyarira ugiye gutambagira imisozi kuko utahagize ntabwo nagikanyarira ariko namaze kujya ahameze nk'ikanyarira aha abantu badukuye mu mwimerere batugira ibindi bintu wumvise umugore aba deconnecte ku mugabo wumvise yego kuko ngo muri Kristo nta mugabo nta mugore wumvise uziko iyo ugiye gukurikira ukareba neza ukuntu bagiye baturangiza gake gake ari naho ngaho byose byatangiye si wa mugabo ngo ni Pawulo nkora mvuga uyu mugabo uriya yashakaga kwica yashakaga ujya kwica ubukombe ngo arabwagaze sahurira rero ahantu habiri ni muri politike kuvuga ngo ndashyiraho mugwiza ararahitanye inosa urumva amukureho ubwo intwaro zacu turaba turi kuzicuruza ubanza ubyumva ahantu bungukira abaturage babura umutekano nibamara kubura umutekano be guhinga nibananirwa guhinga tubashoremo makaroni zacu tubacuruzemo ubunuza nibahunga kwanza za HCR zirahita ziza zizanye ibishyimbo sinzi iyo babikura nibyo bishyimbo vano biriya bidashya umva Israel ntabwo muri abanyarwanda ntabwo muri abarundi ntabwo muri abakongo Israel yego bakabita Israel batura amaturo bise ngo ko bayabitsa hingese ni nyenzi zitagera ngo ni mwijuru ari mwijuru ariko koko ubu ngo amaturo watuye uri hano mu Rwanda akarara ageze mu Bwongereza mu byukuri uzajya kuyaburana buriya yageze aho ingese n'inyenzi zitagera kandi ingese n'inyenzi burya ntizantambara burasa ingese n'inyenzi sizantambara nyine bavuga bati ibihugu byabo subona batarabirinze intambara n'intambara twe zikabamo hano iwacu idini umutambyi umuhanuzi n'umwami n'abacamanza yego nuko byanditse muri bibiri ibyo ni igitabo cya politiki wihangane cyane noneho buriya igitabo bita gutegeka icyitwa kubara no gutegeka kwa kabiri ntabwo ari ibintu biganisha ku bugingo noneho ahubwo ni ibarura ry'abaturage nk'uko natwe dufite statistiki Bonjour ou bonsoir, selon l'occasion et la location. Ha! Nyamarabiraza kuzam. Muraho neza. Iyo mbasuje gutyo murabimenyereye ko ari Ingara Creative Arts Network. I can. Ingara Creative Arts Network, I can rero turabasuhuza. Nyine twa Mugwiza Jerry, ntabwo nzi niba umuntu turi kumwe bari bamubereka ariko mbere yuko bamubereka cyangwa se nta inama masobanura neza cyangwa nta inama uburenganzira ngo abibwire ndagira ngo mbanze mbifurize kugwiza gahunda yacu ubundi ni ukugwiza nidutangira nkibagirwa kubifuriza kugwiza muzabinyibutse mubinyishyuze n'uburenganzira bwanyu rero mugwize ubwenge mugwize urukundo n'igikundiro mugwize ubunyangamugayo ugwize n'ubutunzi kuko buriya igikundiro n'urukundo n'ubunyangamugayo n'ubwenge ntacyo byakumarira byonyine udafite n'agafaranga mani umunyu ikwaca bayise amafaranga bayise ibintu byinshi amafaranga turayakeneye uko byagenda kose rero ni ukuri twebwe ahantu turi turashima imana
nizere ko namwe aho muri ariko bimeze waba umeze neza cyangwa utameze neza tugirwa inama yo gushima Imana muri byose ariko ibyo urimo byose nkifurije kubigubwamo neza kunyurwa nibyo ufite hanyuma ariko wabona utanyuzwe ugasohoka muri comfort zone ukajya guhiga amafaranga nuko mbasuje rero sinzi niba narandaze cyangwa niba nizembye mu magambo ariko uko byagenda kose turi kumwe n'undi muntu hano urakomeye neza mu gwiza urakaza neza muri Ingara Creative Arts Network urakoze uyu mugabo rero uyu mugabo tuziranye guhera za 2016 nimbare 15 15 uje guhendesha kuri banki hiri wimvuga izina kuko sinzi niba yamamaza hano ntabwo yamamaza hanga wanyuraga ku muryango nkanyura ku muryango ahantu yakoreraga hitwaga Amazing Grace tuza no kujya mu itorero ry'igihugu turabatoza bintore twembi urumva ko ikiganiro tugiye gukorana ndizera ko kiza kuba cyiza nihagira n'ibindi biza byabyo byose muzabikunda kuko ntabwo tuzabazanira bya bintu byabagusha mu mwebwe tuba dushaka ibintu byabagirira umumaro kwa ubwo nicyo nashatse gukomoza abantu umutumirwa rero kwangara kuko byanze bikunze ntabwo ari kwangara muri Ingara okay Ingara ni ikintu kigara kigakura kikaba kinini nyine abatoza b'intore baba bazi no gutarama Oya ntabwo kwangara ariko rero reka nkubwire nuko nyine byaje kurangira nyiramataza wagiye aho ngaho kwangara bikaba bibi ariko ndatekereza ko umubyeyi wa Ngara se amwita gutyo yari yamwise nabi ugira ngo simbizi Ngara nkuko nigeze kubibwirwa n'umuhanga mu Kinyarwanda akaba ari n'umwarimu muri kaminuza ngira ngo sinibuka neza akazi akora ntabwo ndibitemo manjoninga yansobanuriye ko ingara z'iminyinya ari kuri ibona uduhwa tuba ku minyinya buriya ngo tuba twavuye hahoze amababi cyangwa amashami yahunguka agahita hamiriho buriya ngo ni nazo zituma umunyinya ari cyo giti cyonyine gisigara gihagaze mu gihe cy'izuba muri make njyewe njya kwita kampani yanjye nkayita Ingara nayifurizaga kugara no gukura no kwaguka nk'uko umuntu avuga urugara rw'inkono cyangwa umugara w'intore u Rwanda kugara kwaguka nyine hanyuma rero najya mbibwira abantu bati se ni kwangara mita rero ako kantu abagiye kwa mugwiza baba bagiye kwangara baba bagiye hanyuma baba bagiye kugwiza nyine baje kugara no kugwiza byose hamwe noneho mbisubiramo nongeraho na inyuma kuko iyo ugiye muri RDP aho twandikishije twitwa Ingara Creative Arts gusa noneho nongeyeho network bihita biba ICAN ariko mw'abantu mwe ikintu bita nimeroloji ni kibi cyane nuko nyine mbibwira Rudasumbwa ntabashe kubyumva vuba uzi ko ICAN naje kuyikorera nimeroloji ngasanga umubare wayo ni 9 ubuze 9 icyo bisobanuye nkuba ngo wararangije indi mibare yose usigaje kugera ku 10 kandi 10 witongera ugatera ugatangira kuririmba babaraga bakagira nyaminane bakagira nyabyenda yesu bakagira nyandwi bakagira nyaminane nyabyenda bakagira ubucumi uwa cumi na rimwe yitwaga Misago Misago uwa cumi na kabiri akitwaga Sagura ese 13 noneho basigaraga babita utundi tuzi dutangiye bagasagure ni 12 gasagure n'umwana wa 12 ariko numvise abantu bazava ngo ni gasakure ntabwo nzi icyo kinyarwanda bavuga icyo ari cyo ubundi nzi gasakure ndabazi babasaza ahubwo ndamuzi rwose umuvandimwe wa bugufi nuko kuko rero ni ukuvuga ngo Ingara Creative Arts Network
iyo uyikoreye nimeroloji usanga ari icyenda hanyuma iryo cyenda bagusobanurira yuko ari igihe uba warazungurutse indi mibare yose kubemera bijyanye na reincarnation muri unafashe amazina yawe ukayakorera nimeroloji none ugasanga ugeze mu icyenda umenye ko ni wibeshye usibye ko ninako binameze ku bantu benshi bose umenye ko ni wibeshye iryo cyenda ukaritsindirwamo uzahituma nukujye kuba daimoni nta yandi mahirwe uzahabwa yo kugaruka ku isi ubwo ni ugomba ko abantu nyine yariterwa n'imyemerere ya myemerere ugasumbwa watemera cyane oya si nkunzwe n'ubundi no kwemera ahubwo nanga kuvunwa n'ikintu gusobanura kigoye oya apana kuvunwa n'ikintu gusobanura kigoye ahubwo urabona filozofi zabaye nyinshi imyemerere iragenda iba myinshi hanyuma bimera nk'umuntu nk'abantu baba bafite utubari kumva bafite utubari noneho kumva guheranya ubwo kunywa ugakomeza ukagera ushaka ntuvuga utubari gusa aho uvuga inzengero reka ni nako insengero bisobanuye reka tuvuge inzengero hamwe barenga byeri izi nsengero zahindutse inzengero ubundi ni inzengero izi nsengero rero ni ikinyarwanda cyiza rwose izi nsengero twitaga insengero zabaye inzengero rero namera nka wa mukobwa wakirigiswe na benshi ntamenye wamusekeje rero hari ahantu ujya wumva hitwa kurya nyuma abantu baragenda bakivuruguta mu myemerere ariko muri ibyo ngibyo njyewe nahisemo ibintu bimwe icyo nakuye muri bibiri ikintu nakuye muri bibiri cyatumye nizera ni ukwizerera mu muco yego mu kwizera mu muco bibiriya uraduha umurongo nahita mugora umuwo murongo unyemerera ko nemerera kwizerera mu muco wanjye nibyo nshaka kuguha kuko iyo ukurikije ibintu byinshi cyane cyane nk'isezerano rya kera usanga ari amateka abantu bitayeho yabo amateka arabaryohera imibabaro banyuzemo ibyiza babonye ndetse urasanga byatumye nonge bibiri yatumye nkunda Afurika bitewe n'Abisirayeli kuko ikintu bakuye mu Egiputa bahakuye ubwenge bwo kubaka bubaka za piramide na n'uyu munsi zigihari mu gihe zubatswe nyuma zose inyinshi zarahirimye ariko amazu yubatswe n'aba bantu kandi baragiye bablaminga abanyegiputa ko babakoresheje uburetwa nibyo kandi aribyo ndi kukubwira ariko buriya ikintu cyitwa uburetwa ni ishuri nubwo ni ishuri ribabaza ariko rizatuma wubaka ibintu byawe bigakomera buriya niho hava n'ubwenge hava no kwihagararaho havamo no kwishakira ibisubizo urumva ariko ikintu cyatumye nanone nkomeza gukunda Afurika muri icyo gitabo nyine bageze ahantu bifuza amadegede yo mu Egiputa bivuze mu butaka burera bifuza tungurusumu bituma nanjye nzikunda mbese ibintu by'ubuvuzi bw'umwimerere urumva ngira ngo nabyo muri Egiputa byageze ngo bakaza bashaka n'udutunguru tw'utujumba n'utwutubabi ibitunguru by'amabati ngira ngo ni za puwaro za puwaro urakoze cyane sindi umutetsi cyane kuko piginya iyo biheruka nuko nguko rero aho ngaho muri iyo myemerere muri uwo muco urasanga Abisirayeli idini urumva na perezida cyangwa idini umutambyi umuhanuzi n'umwami n'abacamanza nuko byanditse muri bibiri wihangane cyane noneho buriya igitabo bita gutegeka icyitwa kubara no gutegeka kwa kabiri ntabwo ari ibintu biganisha ku bugingo noneho ahubwo
nibarura ry'abaturage nkuko natwe dufite statistiki. Nibarura ry'abaturage. Bamaze kubarura abaturage. Hajyaho gutegeka kwa kabiri bava mu nzi bacyuho. Uriye byari kuva mu nzi bacyuho amategeko yose y'urugendo rwose bagize rwo kuva mu Egiputa kugera mu gihugu cyabo. Inzi bacyuho irangiye bashyiraho ubuyobozi. Bashyiraho ubuyobozi bashyiraho ibyo bintu byose. Noneho abantu bagenaga bakagenda n'ukuntu umutambyi agomba kuzambara. Noneho icyo gitabo kigena uko umutambyi agomba kwitwara, kigena uko umuhanuzi agomba kwitwara, kigena uko umwami agomba kwitwara, kandi imirire y'umutambyi igomba guhuza n'iy'umwami. Abacamanza bari bategetswe imirire nabo kugira ngo abaturage babo batazicwa no kubura ubwenge kw'abacamanza. Noneho uwari kurenganurwa agahita aharenganira bitewe no kudashishoza. Abatambyi n'abacamanza bari bafite imirire. Abacamanza, abatambyi, umwami bagombaga kugira imirire imwe. Iyo mirire harimo amavuta yerayo n'imitsima idasembuye no kudashaka abagore benshi no kutanywa inzoga nyinshi, kudatwarwa umutima n'inzoga nyinshi no gutwarwa umutima n'abagore n'umwami ngo umutima utazajahagurika. Nkwise ko Salomo yabashatse. Nibyo nshaka kukubwira rero. Umunsi nawe yabashatse rero. Nibwo yarangije. Dawidi yarabashatse. Nibyo byabakoze. Hakubundi Bibiliya reka nkubaze. Sibyo ndi kukubwira se. Ibyo none se bariya bandi bandi ba Hezekiya ntabwo bagiraga abagore benshi. Nibyo nshaka kukubwira ibi bintu ubanze ubyumve neza. Urumva icyo bita kwizerera mu muco. Wumvise kwizerera mu muco. Noneho ni ukuvuga ngo bagombaga kugira imirire yihariye. Niyo mpamvu uzajya ubona n'ubu ngubu umuntu iyo bamuhaye ubuyobozi atuvuyemo mu baturage, umuturage bavuye muri rubanda ahamagawe ibwami cyangwa umutware, yes, bamuha nimero bakamuha imodoka. Ububare bwose bwandagaswe ntiyongera kubukandagira mu ikibazo. Bahita bamuhana kereza y'imodoka. Iyo rero ageze ibyo ni ibikomangoma, kuko nta gikomangoma kigomba kugenza amaguru, kigomba kugendera ku ifarashi, kigomba no kugiheka, cyagomba kugendera ku ifarashi. Rero iyo yatawanyitse hanyuma agakora ibindi bintu binyuranye na comportement, urumva atukisha umurimo wa shebuja bakamwirukana. Comportement ituma donc imyifatire. Uretse gato. Yego. Ko uvuze ngo mu gutegeka kwa kabiri none se ntabwo bamuhaga, ntabwo bahitaga bamuha hari amafaranga. Umwami ntazashake abagore benshi kugira ngo atazajya yirirwa atongana n'abagore be ntacira Isirayeli imanza. Yabivuga. Yego. Yabivuga. Noneho irabivirira bivuga rwose mu gutegeka kwa kabiri. Sinanjye icyo hari kimwe ngo batatangiye. Oya banza kumve, ndi kuvuga ibwami. Urumva wowe ushyigikiye ubuharike nta kibazo uzabarongore. Oya nta uzabarongore ariko. Urumva noneho icyo gihe bashakaga kugira ngo umwami adata umutwe. Niyo mpamvu tuvuye iyo hirya kaza naha hano iwacu mu Rwanda. Imyizerere yarebaga umwami, umwami yimikwaga n'umutambyi mu myizerere y'umuryango we. Imyizerere muri iyo kominote, imyizerere ya kominote yari ifite idini, ikominote ifite umuhanuzi, ntibajyaga no gutera batabanje. None twe baradushuka tukarahira kuri Bibiliya yabo. Yego. Bitewe n'amahitamo na Repubulika yatwo. Umwami wacu yakagombye kuba umwami wacu cyangwa umuperezida wacu yakagombye kuba arahirira nko ku kirango kirimo nk'inka n'ingoma. Mu bitewe n'imyemerere nabyo ntabwo ari ikibazo. Ariko ni ukuvuga wenda hano mu Rwanda. Muri uru Rwanda. Bakamukorera ikintu wenda. Mbere y'umwaduko w'abazungu ibyo birango. Bazanaga inka n'ingoma bagacana umuriro rwose bagahagarara imbere y'abantu. Urumva buriya urabona ibi bintu byo gukora ku ibendera ry'igihugu. Urumva
bobashiraga ngo ufashe icumu eh bashiraga icumu n'ingabo nk'ikimenyetso cyo kurinda igihugu ubu birahaba nk'ikimenyetso cyo kurinda igihugu no kukirwanirira no kukirwanirira yego ibyo bintu byose rero byarahabaga ariko urumva ko tutari kure yabariye ubivize noneho abandi bo basa naho batumye tutita aho dutuye tubarizwa muri adresse yacu kuko iyi adresse yacu bayamagana bayita karande urumva uhoro karande ni inkomo karande itabayeho nawe ndi wabaho ako nanone habaho karande nziza na karande mbi karande mbi biterwa naho kubura uwo murage kubera ko hari ukuntu nitegereje hari ukuntu nitegereje nk'iyo barimo kukubwira ababigisha ibijyanye na development personnel abigisha ibijyanye na harimo n'ibyitwa ngo new age n'ibiki n'ibijyanye na izi nyigisho nyine zituruka muri Aziya ndumva zituruka mu burasirazuba n'ibyitwa yoga na meditation no kwimenya no kwisobanukirwa barakubwira ngo ureba mu muryango wavukiyemo ugakurikira misiyo yakuzanye kuri nosi naje gusanga harimo kuri runaka kuvuye bite ukuri ni ukuri ukuri ni ukuri kubwira abatureba uzi ko ibyo byose tuvuga ngo uvuye mu iki umuntu wese nanjye nzi ko naje mfite misiyo nta muntu uzi mbo abatabizi buriya abatabizi nibo mbona bacanganyikirwa bakajya gushakira imana mu myobo urumva bitewe no kutisobanukira imana ya mbere wakagombye kubanza kuyishakira mu muryango wawe muriki urebye uwo muryango wisanzemo n'abantu wavutseho n'abo wabyaye n'uwo washatse aho hantu iyo uhashinze agati uhasanga ibyawe iyo washinze agati ukahakurikira neza uhasanga ibyawe ariko idini ukuntu riza rikakubwira ngo abavandimwe bawe ngo nabo musengana si byo wamara kumva ko abavandimwe bawe ari abamusengana do comrades bitandukanye na famili vuara bo rero barabicuritse baratubwira ngo abanzi b'umuntu ngo bazaba mu rugo rwe noneho ukisanga za famiye uvukamo urimo kumera nk'uzanga cyangwa muzishyira ku ruhande ngo inshuti zawe cyangwa se ngo abavandimwe bawe ngo nabo muvukana icyo kintu ni ikinyoma icyo kintu rero biterwa n'intege nke z'ubwonko bw'uwo babwira ko bimara gupfapfana ukabona wa muntu wari warateye umugongo niwe usigaye akurerera urabona nk'uwo muntu bamukuye mu mwimerere bwe noneho n'umuntu bahamagara bamukura mu muryango urumva donko nuko aba ariho umuntu bahamagara ngo ajye bamukura muri local government agiye muri central government wabyumvise bamuhamagara kuri simu kadasangana ntabwo bamuhamagara ko reka ni umuntu wese bamukura iyo yindi barayimuha wenda bakazayimuha ariko bamuhamagara kuri simu kadi ye yes wabyumvise niyo mpamvu ibyo tujyamo ni inyongera donko ntabwo navutse nitwa dogiteri ntabwo navutse nitwa general ntabwo navutse nitwa professeur ntabwo navutse nitwa pasiteri ntabwo navutse nitwa musenyeri ntabwo navutse nitwa papa urumva uvuka uri uruhinja rw'uwo muryango bakakwita izina akaba ari nawe ukwita izina uwo muryango ni ukwita izina uwo muryango kugira ngo unabikurikire neza nuko iyo ntangiye kubivuga rudasumbwa akunda kumbwamba ariko ngo ibyo bintu ngo ntabwo bisobanutse neza uzanacungire cyane cyane ku itariki wavutseho buriya ejo bundi nari ndimo kubwira abantu ngo abantu bavutse ku itariki ya mbere by'ukuri n'abayitwererewe mugire umunsi mwiza ariko itariki wavutseho idefinisi imibereho yawe ikadefinisi imico yawe ikadefinisa mission de vie yawe nkange wavutse 25 z'ukwa 12 ngo uzabibare nyina wewe ubundi uri noheli uri Emmanuel imana turi kumwe ushobora gusanga
hari uburyo urimo umucunguzi ku muntu runaka cyangwa ku bantu runaka ubugiye mu myizerere ya giye mu myizerere ya rya dini ya rya dini ariko ugaruka hano mu mucu impamvu ronye njya mudurengije sibyo nuko iyo nkurikiye mu byitwa histoire y'ukuri iri inyuma y'iri yatariki nuko nsanga hari ikiba cyabaye mu kirere ibyo bita solstice d'hiver bitangira tariki 21 z'ukwa 12 none wabyinjiramo sibyo idini rimwe rikakubwira ko ari ugusenga ibigirwamana sibyo kwako ngo hari ibyasengwaga kuri iyo tariki irindi dini rikaza rikakubwira ngo oya nubwo bwose byabaga bimeze nko gusenga ibigirwamana no kwinjira muri nature ariko nanone hari igisobanuro gikomeye cyane kuri iriya tariki ariyo mpamvu bayifashe bakayumvikaniraho ko ari bwo Yesu avuga none mugwiza tutagiye mu bintu byinshi wenda dusindishe abaduteze amatwi uratinya gusindisha abaduteze amatwi yewe baramenye n'abaduteze amaso urumva nyine niba barakumenyereye uko ngiye sinshaka impamvu nuko Yesu ndashaka kugira ngo umenye wowe imyizerere yawe n'Imana donc wizera Imana nizerere yanjye n'Imana sibyo donc uri umunyarwanda nizera Imana nizere nizere kabere kuri umunyarwanda ndo umunyarwanda kaza ari kubasha kureba nibibera mu kirere nkamenya nkabasha kubibonamo igisobanuro wabihawe nandi nabihawe nuko birebesha amaso eh ndabyitegereza nkareba uburyo izuba rirasa nkabona ubwabyo birimo igitangaza yes namara kubona ukuntu iyo rirenze nimugoroba ukwezi guhita kuza kugatezamo kugira ngo kukomeze kumpa umucyo nabyo mubibonamo igitangaza nkakomeza nkakora ubushakashatsi nkareba uburyo izuba ritanga ubuzima ku byaremwe namara kubona uburyo izuba ritanga ubuzima ku byaremwe nkahita mbona uburyo bya byaremwe bigaruka bikantunga nkahita nsanga njyewe mugwiza sibyo ndi uruvangitirane sibyo rw'ibyatangiwe kungaburirwa kuva nyiri mu nda ya mama nk'urusoro nkakomeza kumwonka nkagira ngo amenya kurya kugeza ubu ibyo byose kugeza uyu munsi uyu nguyu mugwiza mubona ni urukusanyi sibyo rw'ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara n'ibitera imbaraga sibyo noneho ibyo ngibyo bikaba biri anime kuko turi ba animiste bikaba biri anime par l'esprit uyu ubabwira anime ubabwira animiste nta kibazo kugira ngo babisobanure animiste nayo tuzayibasobanurira yego ariko iyo basize utyo kaba kabaye ntagomba mbasize gutyo nagira ngo ufite amatsiko n'ubutaha azagaruke oya iyo agarutse yumva wamubwiye ibintu byumvikana ariko ukamubwira uti animiste anime n'ibi n'ibisobanuye gutya mu kinyarwanda nicyo numva animiste ubundi babyumve sibyo ni hahandi n'abantu bemera ko buri kintu cyose buriya kirimo imbaraga donc kiri anime anime ni ugufata ikintu kitabujaga kitanyeganyegaga kitihindukizaga ukagishyiramo igituma gihindukira ari byo Imana yakoze igihe yahumekeraga umwuka w'ubugingo mu mazuru y'umuntu yari imaze kurema mu gitaka ubwo rero aho ngaho mpita mbona ko harimo ukuri runaka kunyemeza Kristo mvukana apana Kristo w'umuroma nako apana Kristo w'umuyahudi wishwe n'abaroma yego ariko uwo Kristo w'umuyahudi wishwe n'abaroma nkaba narabwiwe ko yari incarnation kuko ngo yahoranye n'Imana warabibwiwe hanyuma rero muri za filozofi nyinshi nibyo nakubwiraga tuve kugira ngo tugabanye inzengero kugira ngo tugabanye inzengero urumva kuko n'ubundi iriya mu Bugoyi ikintu kiri munsi kiba kiri cyangwa babashyiramo za buri nsengero n'ubundi bavuga inzengero n'inzengero bavuga inzengero bavuga inzengero aho kuvuga insengero rero inzengero ni rwa rwina ni ha bandi bahugurura tubishyire ku murongo tumenye urwengero rumwe tugomba kugira hanyuma rero urwengero ni ukumenya uku nguku wari umaze gusobanura kwigira Imana ku byaremwe
kwigira imana kubyare birahagije kuruta ikanyarira wanagikanyarira ugiye gutambagira imisozi kuko utahagize nabonagikanyarira ariko namaze kujya ahameze nk'ikanyarira aha aha hantu rero muntumbere yo kugira ngo ihangane gato nze kuhererana nabyo ihangane gato n'ukuvuga ngo umuntu nka bibiliya hari ukuntu ibishaka kuvuga ku imana ikurimo urumva ariko ni nako bimeze noneho Paulo aravuga ngo ntiri kure y'umuntu wese aho umuntu abasha kwikora hakabakabye hanyuma basa naho batwereze ku imana ari nk'urutundo ushobora kujya gutunda kure ubona wavunitse wiyushya kuye niya indi wa musiza ajya avuga kwigombera ikigombero yego iyo mana igombi kuri ikigombero urumva kwari byo ugomba gutanga kugira ngo uyibone iyo rero niyo bafatishije mbese ni ukuvuga muri za nzengero niho bafati umuntu iyo amaze kugufatisha ku icupa rya kanyanga dundu bwonko urumva umumanura jipo bwa buyoga bwose dusanzwe tuzi mufatize inyigisho zose zikiza abapasitori urumva zibakura mu mwimerere ariga n'ubwandu community y'abanyarwanda yari ifite uko yizera yari ifite uko ikora urumva yari ifite ukwemera kwayo ariko nawe ntabwo nemera ko tugomba gusubira mu cya 900 buretse impamvu utasubira yose ugira ngo ni iyi nuko nyine utari iyo nonese wari wakavutse wowe ntoya ntabwo nari nakavutse ariko nanone nyumve icyo mba ntinya se buretse gutinya buretse kugira ibyo utinya ubanze wumve ahubwo umumaro wabyo uburetse gutinya wumva umumaro wabyo aba bantu bashakaga ari indahiro bazi ko bashatse koko babaye abagabo babaye abagore wumvise ubwo ugeze mu muryango turi muri ya kominote nyine y'abanyarwanda uyu muryango wabaga ufite chef de famille wubashywe abantu bari connecté umugabo yabaga ari connecté ku mugore umugore ari connecté ku mugabo uvise hanyuma niyo myizerere yabo ya Isiraheli yaba ni y'abanyarwanda umugabo yabaga atunganije urugo rukaba rutunganye pe uvise ni myizerere ni ukuvuga ngo yagombaga kuzana umukobwa azi neza azi ko ashobora kubaha ibyo yubaha ako byabagarabigwe n'umuranga yewe nabyo ngomba kuba ntabwo byabagari hamwe bagomba kuba mwizi arega kura nono kugitike n'ubu ngubu no sugira ngo baranga bavuye ahubwo kwa ruko byahinduye isura byiswe passe byiswe passe urumva niho mpamvu utasubira iri ariko ni ibintu bijya gusa niba ubu ngubu ugenda mu modoka bagendaga ku ifarashi no ku ndogoro wabyumvise hanyuma rero nibyo nakubwiraga ko muri uwo muco wacu w'imyizerere urumva igihugu tujya wumva ngo agahugu umuco akandi wako akandi wako uri wambwiye ngo arya umurongo nakubwira ngo uri buze kumbwira ni uwuhe tanyibagiza umurongo ubanza ari wa mupasito uko umutambyi yagombaga kuba ameze n'umwami umwami ntazishakira abagore benshi si uwo nguwo ahari sinibuka neza ariko reka tube tugenda ningibuka ndabikubaza hazi noneho ni ukuvuga ngo icyo iyo yo ni comportement urumva kugira ngo ibintu bigende neza ahubwo icyo nashakaga kuvuga nuko muri iki kiganiro abantu badukuye mu mwimerere batugira ibindi bintu wumvise umugore aba deconnecte ku mugabo wumvise kuko ngo muri Kristo nta mugabo nta mugore wumvise uziko iyo ugiye gukurikira ukareba neza ukuntu bagiye baturangiza gake gake ari naho ngaho byose byatangiye si wa mugabo ngo ni Paulo nkoramvuga uyu mugabo uriya yashakaga kwica ujya kwica ubukombe ngo arabwagaza
Kuraya yashakaga kurangiza abakristo kandi yarabarangije gakega. Hari ibintu yagiye avuga. Yewe ni umugabo nemera ahubwo nabasoma ibye nabi. Kandi avuga ngo nta mugore nta mugabo bigatuma. None se ubwo yara utekereza ko yaravuze iki? Yarabibye nyine confusion. Yarabibye mu gushidikanya. Umuntu ajya abaho ari travesti. Atazi niba ari umugore cyangwa niba atazi niba ari umugabo. Buriya impamvu na Yesu cyangwa natwe tugira imigani myinshi ya Kinyarwanda. Ujye wita ku bintu byitwa imigani. Kandi Bibiliya ivuga ngo imigani y'abanyogokuru nayo ngo tuyizibukire. Oye imigani ni ya yindi y'imbeba uko yasimbutse. Donc ariko iriya migani y'abanyogokuru sinzi icyo bashakaga icyo yashakaga kubiga. Pawulo yabibuzaga Timoteyo, yabwiye Timoteyo ngo ntakazajya yishinga imigani y'abanyogokuru. Ni imigani y'abakecuru ngo badahora muri urwo mbese agahera mu tuntu tw'imigani ahubwo ajye mu cy'imigani yashushanyaga. Ese nk'ubu ngubu umuntu avuze ngo inkoni ikubise mukeba uyirenze urugo wumva iki? Urafata inkoni uyirenze urugo wumva iki? Nicyo nyine kuvugira muri parabole bisobanuye. Nk'uko rero Paulo rero yasobanuye ibintu byitwa amayobera. N'ubundi ya mayobera acanganyikisha abantu b'injiji, urumva badashaka no gusobanukirwa. Ariko Paulo ntabwo mbona aho yateye confusion mu bantu nkawe. Niba avuze ngo kuko ari amagambo nanjye navuga, untahirize Stefano utuye Antiochia, ubize ntaho bitandukaniye no kuvuga ngo ndamukirize mu gwiza w'i Kigali kimwe. Turize Kanyankore muri Gisoro. Uzandamukirize Kanyankore w'Igisoro. Uzandamukiriza bo mu Bibiligi n'itorero ryo mu rugo rwawe. Wumvise? Noneho hari amagambo nyine y'abantu. Bibiliya nuko yanditse. Ibyo ngibyo rero si ikibwiriza. Urumva ntabwo icyo ari ikibwiriza kuko ni amagambo nawe wakwandika. Yandikira Timoteyo ngo uzagira umwete wo kuza aho ndi. Ngo igihe cy'imbeho kitaraza, wumvise, unzane na bya bitabo by'imbwa. Nwese ubu ngubu urabisoma ngo bigende bite uwo murongo? Urazana ibitabo by'impu, uraza muri cya gihe cy'imbeho kandi utuye Kigali hatari imbeho. Wumvise nyine urumva? Aho rero nk'ibyo ntabwo ari ibintu byo gucanganyikisha. Kumubwira ngo agende ngo ashishikarire kugerayo igihe cy'imbeho kitaraza kwa ari ukugira ngo imbeho itazaza ikamubuza kuza. Aha, igihe cy'ubukonje cyane. Ngo basobanura igihe cy'ibura, igihe cya sama n'igihe cya winter. Urumva? Urumva ahantu twagiye. Bibasobanurire kuko iriya hari ukuntu bakonja. Urumva? Ukaba utemerewe no gusohoka mu nzu. Arubwira kabiri badaheruka izuba, ari nayo mpamvu ngira ngo ryahingukaga bakariramye. Yarahingukaga bakariramya ariko nabyo babyigiye ku Banyafurika. Abanyafurika nibo basenze izuba mbere ya byose, kuko ni nabo ba mbere barangije kurisenga bahita bahereza abitwa ba Olmeke muri Amerika y'Amajyepfo. Urumva? Bambukaga bavuye muri Afurika bambuka inyanja. Muriya nubwo batubeshya ngo Christophe Colomb niwe wambutse inyanja mbere, ntabwo ariko bimeze. Ba Olmeke barayambukaga. Uzabisome mu gitabo cya Ephraim Zephyrin inzira batinye. Ko ni kamwe. Hano barakubwira ngo cya gitabo nahoze ndimo gusoma ni ikihira ngo the wisdom of the primitive gospel, the sin of the world. Icyaha cy'isi. Icyaha cy'isi. Uko babigusobanurira rero muri kino gitabo bakubwira ko icyaha cy'isi cya mbere ni ukutizera no kutemera. Banza wizere kuko kandi ariko nanone wakwinjira cyane muri gospel bakubwira ibyo ukwiriye kwemera ugasanga nabyo hari ahantu bigukocamisha. Hari ahantu bitakujyana. Mugwiza rero njyewe ikintu namaze kubona, abantu bamaze kudufata mu ntege nke n'abangabo babyumve,
barebye ingo uko zibanye abantu ibintu bajyaga kubaza umupfumu mu myemerere yabo ya Kinyarwanda cyangwa Kinyafrika abapasitoro bati twaratanzwe wabyumvise ako gaba pasitoro baje nyuma y'abapadiri nyine aba bapadiri nyine ntuzi urabona umuntu guturuki kandi arangeje azanywe no kwicuza ibyaha muri penitensiya wajya kubwira n'umuntu wabyumvise none uretse nibyo ngibyo no muri imyizerere ya indirimbo iravuga ngo yasatuyemo rwa rusika buri wese yigererayo niko indirimbo ivuga ubwo ni kuri Yesu Kristo sibyo uyu Kristo wasatuye rusika buri wese yigererayo wongera gupfukama imbere y'umuntu ushaka iki ariko nago wabibuza abantu ese ariko babyigishijwe babibwiye ubu washiduka nawe wagiye oya bundi kureba hano cyangwa abo ndi kumwe nabo muri iki kiganiro bunda bibabuza impamvu rero impamvu bibabuza ni iyi ni ukuvuga ngo tugereranije bakundaga guca umugani mu Kinyarwanda ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu birirwa n'abapfumu noneho babapfumu twari dusanganywe bandi bake abapfumu aba bakoresha inzuzi ntakushakuntu babarangije ngo biracekeje ngo barazaga urumva ntabwo yazaga tuvuge niba ntubona ko turi kuri Kimihurura ariko tukaba turi ku rubibi rwa Kakira niba asanze umupfumu atuye hano Kimihurura ntagashobora kugenda ngo ature hari Kakira wapi ahita azaga ture hari Kimihurura abapasiteri nyine abo ngabo bidini mvamahanga yarazaga agashirwa rukwa muranduye yego nizo dini mvamahanga agashirwa rukwa muranduye hanyuma badutesha abazimu baduha abatagatifu uranze ubyumve neza ntabwo ndi kugira ngo dufate iby'abantu bari bubashe kwakira noneho ariko ari umutagatifu n'abitwa abazimu bose nta n'umwe ubukiriho ariko rero reka nkwereke dore ibintu bidakwiriye gukomeza kutuvuna rero sibyo kandi umva tageti yanjye rero hano ni ukuvuga ngo ba bantu bamaze kubibonamo bwabo bazi ko abantu bababaye abantu buriya bakunda kuganya bakaganyira n'ugira ngo aho babyumvise noneho aba bantu bameze nk'amasegaryana basigara bazi neza uburyo bazafata umutima n'umutwe n'imibabaro yamugwiza oya byo baratwiza nta bamaze kwiga tere neza rero barabanje baratwiga babashinze inzengero bakubita urwengero hariya bakubita urwengero niyo mpamvu bijya kumera nka bya bicaniro bya bare na za shera oya ariko ibyo bicaniro bya bare na za shera reka kuko nabyo twabisomye muri izo bibiliya reka nkwereke ukuntu ubundi bimeze ni ukuvuga ngo Afurika ingorane yahuye nazo cyane numva aho uganisha urumva abantu baje kudukoroniza no kudusukamo imyizerere yabo bafite ahandi bavuye bafite experience yo kuvuga ngo hariya twari turi bahatwirukanye muri ubu buryo bize tereneze hariya twari turi bahatwirukanye muri ubu buryo abagore babo twarabaretse basuka imisatsi barayidefiriza barayisokoza ntabivuga ukajya ngo ni ibya kera ni iby'ejo bundi hano wa munyamerika afata produwi ngo yayishyira ku mupira ukoze mu bwoya bw'intama yataha yagaruka agasanga bwarambutse asanze bwarambutse abyereka nyirabuja nyirabuja w'umuzungu ati ati kumbi sirifire yigeze kuri ntuza ku bwoya bw'intama ni ukubimera abifata atangira kubikoresha nk'igihano ahanisha abacakara ukosheje agafata ya produwi agakubita mu musatsi umusatsi ukanyerera yego ubwo uko uvuga uko baturanye umusatsi wamara kunyerera wa wundi banyereje umusatsi by'igihano atangira kubona ahubwo ari ka modeli atangiye kubona ari ka modeli atangira kujya yiba ya sirifire nyirabuja none akawudefiriza wose
ahora mu gihano bijya byamubera rero none muzungu ararakara avuga ati abajinga badefiniza nyango ndikubahana none basigaye babyishimiye kankwereke yamanutse muri Afrika azavuga ati kudefiriza ni cyaha neje wundire gutajya ngo niki ira mirongo yose bagiye bayongeramo nyuma bedetinga namwe nimukazanye mundushye biriya twavuga niba nkurushya reka tugarure aba bantu kuko nanjye bunduhe akangaka nkagaruye kubera ko kubera yuko aba bantu bimyizerere icyo mbo kuko ikintu na ibi bitabo byose bari kubona hano birimo imirire n'imyizerere ibi bitabo bira harimo le monde de la bible harimo donna ta vie sa vraie valeur harimo plante medicinale harimo santé par les aliments harimo le grand dictionnaire de malaise et de maladie ibi byose rero nukugerageza imyuka yose tugahitamo ibituyobora bidufitiye umumaro ibi nugufata ibintu byose kuko ibi byose ntiwamiragura yemwe nu uvuye hano uri kurya harimo na filosofi hano harimo n'icya filosofi urakoze ibyo byose rero dufite nukuvuga ngo ni ya myuka yose itwikubitaho ya yindi y'imyizerere iri aha ngaha umwe akakubwira ngo ubu nkingo nyinshi zagiye zitana bitewe na bwa buraguzi ahubwo nk'abapfumu bo mu myizerere ya Kinyarwanda ntabwo babonaga umugore wahukanye nubwo babihimba urumva bakamugarura mu rugo ariko abahanuzi ba none wakubwira ko utamerita uwo mugabo cyangwa utamerita uriya mugore ntibijyanye barakubwira ngo ntabwo ari uwawe Imana iguhaye umugabo wawe iyi myizerere rero yaje igamije gusahura ubwonko no kurimbura kwica no kurimbura urakoze rero iyo myizerere y'abapasitori urumva iyi myizerere bashyize mu bapasitori abapasiteri bashyize mu bantu icya mbere kiri ku isonga no gushaka indonke cash wumvise yego baraza bigisha ibya 10 n'amaturo ayo mafaranga hafi ya yose kuri ama paruwasi azwi cyangwa insengero zizwi cyangwa insengero zikomeye amatura turiza Washington Anglikana gaturiza mu Bwongereza nyine muri Angleterre ngo rya ngo ni Birmingham amba mafaranga ya yambuka imipaka andakajya Roma sk'abantu batabizi asagutse mu muri bwa bukoroni kuko bateza abantu idini na n'ubukoroni busa n'ubwasigaye mu Banyafurika urumva aho umunyafurika agira imbata umunyafurika mugenzi we wabyumvise basahurira rero ahantu habiri ni muri politike kuvuga ngo ndashyiraho mugwiza arara hitanye inosa urumva amukureho ubwo intwaro zacu turaba turi kuzicuruza ubanze ubyumva ahantu bungukira abaturage babura umutekano nibamara kubura umutekano be guhinga nibananirwa guhinga tubashoremo makaroni zacu oya babirirwa basenga tubacuruzemo ubunuza bwa nibahunga kwanza za HCR zirahita ziza zizanye ibishyimbo sinzi iyo babikura nijya bishyimbo vano biva biriya bidashya urumva se biriya bishyimbo aho biva kuvuga ngo uduce twabo dutekanye baba barabihinze ariko nta soko none bagahita bensita abaturage babo bafite nk'ubushobozi bakabwira bati muzi ko Afghanistan inzara igiye kubica kubera ko hari intambara muzi ko mu Rwanda barimo gutemana muzi ko muri Congo abaturage imitwe yitwaje intwaro itarimo none bagahita batangira gutanga za mpano batanze ariko bazitanga bazi ko barimo gufasha abaturage bari mu bihe mu bice bibabaye n'imisanzu y'ibihugu ariko da hazamo n'imisanzu y'ibihugu none bakagura bya bishyimbo urumva wungutse ninde ni wa muhinzi wabo wabihinze agahita bagurisha ibyo bigori by'imbirindwe na bya bishyimbo by'imbirindwe none bagatangira kubishora ahangaha hanyuma rero abarokotse abadahitanwe na politiki bahitanwe n'idini
Et donc, on a dit que les gens politiques sont en Afrique. Ils sont en Madini. Ils sont en Madini. Kuko Madini agira bayahimbye. Abo rero bayobora n'ibihugu. Niwa papa bise. Usobanuye nka revera ni ijambo riva kuri reverandisme risobanuye nyiricyuba mbese ni izina ry'Imana ukwiriye no gusengwa ahubwo revera buriya ni izina ry'Imana urumva reverend reverend noneho muzumva ba nyiri ubutungane wumvise amadini rero bayahimbye n'abapasitoro barabaramye edahere kugira no abaperezida sorry abaperezida mbere yuko arakora kwibendera hari umuntu uwo wahimbye idini umuhagaze hejuru agiye kumusomera ibyanditswe no kumurambikaho ibiganza bamwimika yes ubu nantuza uzabirebe mu ndahiro zo muri Kongo Tshisekedi ejo bundi agiye kurahira ejo bundi najya kurahira hazaba hari umupasiteri umurahiza uzabona Rick Warren wabonye atarahiza ba Obama warabibonye rero abahimbye amadini ni abantu utabasha guka ntimwahura mwaba mwahuriye ko bayashakishiriza n'akazi reka abo ni abahimbye amadini noneho amadini agira abayayobora baripotinga kuri ba bose bayahimbye abayayobora nabo birirwa mu ndege abana babo ntibiga hano ntibigana namwe urumva umvise niyo mpamvu bibiliya bisa bungera biragira ubwabo donko batanga intama kujya mu rwuri bari yabo ni babi cyane n'imitekerereze yabo ntago ibari yaho bavuka wabyumvise niyo barimo kwigisha abaturage bababwira yuko ari abo mu bundi mu kindi gihugu yavuga ati mwe muri abisirayeli ntago muri abanyarwanda ntago muri abarundi ntago muri abisirayeli yego bakabita abisirayeli batura amaturo bise ngo ko bayabitsaho ingese n'inyenzi zitagera ngo ni mwijuru ari mwijuru ariko koko ubu ngubu amaturo watuye uri hano mu Rwanda akarara ageze mu Bwongereza mu by'ukuri uzajya kuyaburana buriya yageze aho ingese n'inyenzi zitagera kandi ingese n'inyenzi burya ntizantambara urasi ingese n'inyenzi sizantambara nyine bavuga bati ibihugu byabo si ubona batarabirinze intambara n'intambara twe zikabamo hano iwacu rero ni ukuvuga ngo bayajyanye mu Busuwisi yegewe niryo juru ariko bwa bufatanye bw'abanyarwanda buri icyitwa ubudehe cyangwa urudehe cyangwa kwari ugukorera hamwe umuganda tugakorera hamwe umuganda w'igihugu muri rusange ariko hakabaho n'ubudehe bwo gufasha bwo kubaka inzu ya Mugwiza urumva atishyuye tukaza tukahakorera iteraniro tukavuga umuco ibibereye abanyarwanda urumva ni ugutabarana ni ugufashanya ni ugutwererana wageze ubukwe oya ko ngako bahise bakarimbura baravuga ngo nuha mugenzi wawe ngo ntakagire ukundi kuboko kubimenya ucyo ukuboko kw'indyo gutanze ngo kw'imoso niko kabimenya kumbi ni ukugira ngo wa muco mwagiraga wo guhana inka mu gacyuza ubukwe ko mwahanye inka ucike biriya byo guhana inka oya bigomba gucika bigomba gucika ntabwo mugomba guhana ngo mubivuge kandi bo Caritas yaza gufasha cyangwa Croix Rouge cyangwa Compassion bakazana kamera hanyuma ikintu rero kimbabaza muri ibi ngibi impamvu ndi kubivuga nuko ubufatanye bwari bwitwa ubumwe bw'abanyarwanda cyangwa ubumwe bw'abanyafurika ariko cyane cyane mu Rwanda kuko ariho turi ubu bufatanye bwari bwiza cyane nta mwana ni ukuvuga ngo Mugwiza yagombaga kuba apfuye abana be bakarerwa n'umuryango kandi neza bagahabwa inka bagahabwa imirimo urumva ako buriya rero hari igihe wenda njyema mbona tumeze nk'antuza nimonde bazumve nimonde ya kapitalisme urumva niyo yabyishe udakurera umwana w'imfubyi ugahita uvuga uti nzasora iki ajya kurera umwana w'imfubyi ukavuga uti nzatura iki ibyo bintu rero byatwinjiyemo bituma abantu batwarwa n'idini
aho umuntu yirirwa imbere y'undi muntu noneho wa muntu nkuba ashobora kukubuza wenda gukora ku isabato ariko azahembwa kubera ko yakoze ku isabato yabwirije afite umushahara w'ukwezi babyumvise nawe amafaranga yo ku isabato ahubwo ku isabato nibwo akorera menshi cyane reba ya maturo yose mbese muzarebe uburyo abapasitoro donc abungeri urumva nibo bashishe basa neza kuruta intama bayobora bivuze ngo intama nizo zajyanye abashumba mu rwuri ntabwo ari ishyari ahubwo imana yihanangiriza Ezekiyeli 34 dore bibiliya nsigaye noneho nyisoma kenshi iyo ntaheruka kuyisoma ndanshaka n'igitabo nkakibura dore ngiki nakibonye 34 34 nidushaka uduhere kuri uyu murongo wa mbere nuko ijambo ry'uwiteka rinzaho riti mwana w'umuntu hanura ibyerekeye ku bungeri ba Isirayeli uhanura ubwira abo bungeri uti nimwumve uko umwami w'iteka avuga ngo abungeri ba Isirayeli bemenye ubwabo bazabona ishyano bimenye ubwabo bazabona ishyano mbese abungeri ntibakwiriye kuragira intama ariko mwebwe murya ibinure mukiyambika ariko mwebwe murya ibinure mukiyambika ubwoya mubagize ibyibushye ariko ntabwo muragira intama buhagaze gatwa ni ukuvuga ngo kubaga izi byibushye ni ukureba mugwiza w'umukire ukamwicaza imbere ni ukureba inosa uyoboye ikigo runaka wumvise ukabaha imyanya y'imbere ibyo bintu babyita kubaga ugahita ubabwira uti icyacumi kigomba gutangwa kuri konti ugahita ubana konti itariki yajya igera ugashyiraho mesaje sms ziri otomatike ibi ni ukubaga kubagiza ibyibushye ubanza ubyumve neza kane izacitse intege ntimwazisindagije kandi ntabwo mwavuye izari zirwaye abo ni abakene b'umwitorero n'izavunitse ntimwazunze izatatanijwe ntimwazigaruye kandi ntimwashatse izazimiye ahubwo mwazitegekesheje igita ku bakiri urumva wowe ntibazi yuri ahubwo kugutegekesha igitugu n'umwaga ni ukugutenga bakaguca mu itorero ko batakikubona umurongo wa gatanu uravuga ngo nuko ziratatana kuko ari nta mwungeri ziba ibiryo by'inyamaswa zose zo mu gasozi ngabo bamwe rero barabagabanye bagikanyarira abandi barabagabana sinzi ubutayu bw'amazi abandi bari muri ndabirambiwe ndabirambiwe ni ibiki ndabirambiwe nta butayu bwitwa abandi bari kizabonwa yego abandi bari muri banguka ngo utabare yego abandi bari muri ubutayu kwari bwinshi ntabwo nibuka amazina yabwo ariko burahari za byumba za hehe hari abajya mu mavumo uretse buriya butayu bw'amazi rirasumo rya byumba muri iki gitabo cya plante medicinal urumva yego ho bavuga mu buvuzi nyine bw'umwimerere hydrotherapy ama guhagarara mu isumo ry'amazi urwaye umutima amazi akakumanukiraho urakira burundu burundu buriya hariya babikora bujiji bajya gushaka imana baraprofita nubwo batabizi ariko imbeho akura hariya amazi amwibaranguraho amwibaranguraho urumva akira umutima n'umutwe wa mutwe wa wundi wiwananira wa wundi udakira urumva ahubwo harahandi twagiye umuntu atanga ubuhamya kuko iyo tugiye tuzamuka umusozi bahita ijari kwa musenyeri umudamu atanga ubuhamya ko kuva yatangira kuzamuka uwo musozi yakize imitsi nuko ni siporo yakoze yakize imitsi akira ngo n'umuvuduko sinibuka n'ibindi yavuze nyine ariko yarakize
Ninga kwa kundi chovora kwa anga kujia kunguinzok. Ariko mubiri wanjye ukeneye ukeneye alcohol. Baka nguvi tini nini. Wanza nguvi. Uno. Muganga barabimenya akamenya ko utari bugire akakwandikira ibinini uzafata bizavamo wa bizavamo ya alcohol. Wowe rero ugasa nuwa somye inzoga uruba kandi atari yo wanyoye. Gatandatu iravuga ngo intama zanjye zararongotaniye mu misozi yose no mu mpinga y'umusozi muremure wose. Nukuri intama zanjye zatataniye mu isi yose kandi nta waruhije azishaka habe no kuziba no habe no kuzibaririza. Yego. Nuko rero nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Gatarugira ngo represent aramuzi. Wapi? Eh. Ariko azi diregiteri, azi afande, azi umucuruzi ukomeye runaka wo muri PSF, urumva? Ufite nimero muri PSF, ufite uruduka ruzwi, uwarazwi. Ariko wa Gataro yararorongotanye abura n'umushaka. Uvize nikiyo uyu mwungere ijya kuri karindwi. Karindwi yavuga ngo nuko rero nimwumve ijambo ry'Uwiteka mwabungere imwe ati umwami Uwiteka aravuga ngo ndirahiye nuko urubwa intama zanjye zaretswe zikaba iminyago zikaba n'ibiryo by'inyamaswa zose zo mu gasozi kuko ari nta mwungeri kandi abungeri banjye ntibaruhije bazishaka ahubwo abungeri akaba ari bo bimenya ubwabo ntibaragira intama zanjye nuko rero mwabungeri imwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka ngo uku niko umwami Uwiteka avuga ati dore nibasi yabungeri nzababaza intama zanjye kandi nzababuza kuziragira kandi abungeri ntabwo bazongera kwimenya ubwabo nzakomeza nzakiza intama zanjye amenyo yabo ze kubabera ibyo kurya nzakiza intama zanjye amenyo yabo ze kubabera ibyo kurya si bo bungeri se eh umurongo wa 10 nzababuza kuragira intama kandi abungeri ntabwo bazongera kwimenya ubwabo nzakiza intama zanjye amenyo yabo ze kubabera ibyo kurya bivuze ngo hari hano hano barigiki rero kuri 11 yavuze ngo umwami Uwiteka aravuga ati dore njye ubwanjye ngiye kubaririza intama zanjye nzishake uko umwungeri ashaka umukumbi we mu gihe ari mu ntama ze zatataniye kure niko nzashaka intama zanjye nzirokore zikuye ahantu hose zatataniye mu munsi w'ikibuno noneho hari irindi rya gusaniryo wenda tunihutira no gusoza muri mika igice cyakangahe cya gatatu murongo wa gatanu ngira ngo ahageze ngewe nibyo se nge nahageze ko ndeba ari bya bindi bya Yona reba gatatu gatatu nyine muri mika oh narindi muri Yona gatatu gatanu haravuga ngo ibi nibyo Uwiteka avuga ku bahanuzi bayobye ubwoko bwanjye batega kanwa kabo kugira ngo bahanurire babahanurire bati kugira ngo babuhanurire bati ni amahoro kandi utagize icyo ashyira mu kanwa kabo bitegura kumurwanya ni amahoro zavize uwo wumva babagabo wumva babagore wumva aguhanga mu izina rya Yesu utagize icyo ashyira mu kanwa kabo bitegura kumurwanya siriteple nagiraga rero ngo wumve aba bantu badukuye mu mwimerere urumva mbese reka mvuge ngo mwahinduye inzira yo kutajya muri ba bapfumu urumva ariko mubakomezanya mu buryo bisa n'imyizerere ya Yesu yo kwizera Yesu yego wabyumvise aba rero nabo Yesu baramugize urutundo cyangwa baramugize urucuruzi baramugize utagize baragutonganya ngo nta cyacu umutanga nta maturo yawe babona ntaki utagize icyo ashyira mu kanwa kabo bitegura kumurwanya rero muzakira mute bazakira bate nukumva ibiganiro nk'ibi kwa Mugwiza TV ukanya mugerageza kuza kumva ibiganiro hano oya kuko nk'ubu reka mbabwire ituro ryiza rishimwa n'Imana ni igihe mwene so yakenye mukamugoboka
mukamugoboka akabona icyo acuruza abana be bakabona uko biga mukaruhura imitima y'abababaye ariga niyo message na Yesu bemera urumva yavuze ko yaje gukura imvune mu mitima no kumenya ngo akura imvune mu mitima y'abantu utabafashije mu byo bakeneye none ahubwo n'utwe ufite badutwara bavuga ko bagiye kugusengera badutwara badutwara kubaka ubwami gahandi hano utazigera unamenya utazigera unamenya rero izo nzengero nizo zabasindishije kugeza ubwo umuntu atanga amafaranga ngo arabona ndi urumva urwo surusimbi urumva rurenze n'urusimbi n'ubutubuzi bushukana bugukura oro kuba umunyarwanda wa wundi utabara we Pastor Mpyisi ni wavuze ngo abakristo nibo mfura imfura nibo bakristo urumva yashakaga kwerekana ko ubukristo ni discipline n'ubupfura ntabwo warya abandi baburaye ntiwiyambika nk'ikigora abandi babuze ibyo kwambara ibintu nk'ibyo ngibyo ariko reba imodoka pastor agendamo kandi hari umuntu wiwe wabuze n'agataro Ngabare bavuga ngo oya wabuze na hano hantu ugomba kuhamenya gutyo ugomba kumva gutyo ni cya kintu wageze gukomozaho cya capitalism aho usanga nyine akora ibishoboka byose akayakura mu bakristu yenda kongeramo na credit niki cyangwa se akagira n'ibindi acuruza akagaragaza ko hari abana afasha n'iki kugirango abashe kwigurira ya modoka wowe nurwara nkamugwiza n'umukristo uhasi nuko gusengera ariko we narwara barashyira ikibo hariye urumva umwana bamwohereze mu Buhindi oya noneho ni ukuvuga ngo uzasanga ari nacyo nabwo burwayi isi ifite aho umuntu akira cyane agatumbagira abo bitwa ko bagira icyo bapfana cyangwa se tureka bo bagira icyo bapfana kuko hano kugira icyo mupfana ku maraso n'umubiri nta nubwo babyemera cyane bemera yuko bagira icyo bapfana cyane ari uwo basengana mo handi mu rusengero ahubwo ugasanga mu rusengero harimo ibyiciro byose by'ubudehe wenda turi gukorotira nubwo ari wowe uyoboye ikiganiro no kugira ngo bitaza bitasimbuka ibyuma by'abazungu nta sezeze ukuntu bijya ntawamenye ariko muri wa muco wacu wa kinyarwanda bagiraga ahantu hatorezwa cyo bita itorero ry'igihugu bagafata umusore muzima bakamwita umwase wenyegezwa n'umwarukwiye n'umusore wizihiye n'umwase wenyegezwa ameze nk'umwase wenyegezwa urwo n'urubyiruko hakaba n'urubyiruko bagayiraga mu itorero bakamuha ku nzoga y'ububwa wumvise kuko ibyo bagenzi be bagezeho umwe niba yivuze ngo yishe intare n'idubu nka bya ndi bya Dawidi undi yarabonye imbeba kiruka noneho aho bahigirishirizaga umwari ukwiye n'umusore ukwiye biri no mu ndirimbo ya Rugamba Sipiriyani sinzi niba cano yawe igicuranga indirimbo simbizi ariko kandi uzicuranga ntacyo byatwara yego ariko indirimbo ya Rugamba Sipiriyani n'imihigo y'abanyarwanda n'uburyo bizeraga umwami wabo n'uburyo bashyigikiranaga usanga aribyo byari bizima mbere y'umwaduko w'amadini urumva ababwira rero umugana aho ngaho nimurangiza mufashanye muzamure kominote yanyu muri ini ubumwe reka mbigenze gutya njyewe ubufasha ngiye kubasaba none aha ngaha nta nubwo bunagoye rwose kora subscribe kuri iyi channel yego ukore like nubishobora ufate kino kiganiro ugihereze mugenzi wawe akore share uburyo twaganiriyemo ni uburyo bwo kugira ngo tumere nk'abasasira yego tumere nk'abasasira ku bindi bigiye kugenda biza imbere tugenda dusesengura wenda nitunagaruka tuzavuga umuco ugizwe nyine n'igihugu ururimi n'imirire buriya imirire abantu barya imitubu bakarya ibiki byose nabo barabagaye
Не, база. Не мог кавагай, куда на варавагай. База умер. Узукон вавуга. Гуемри куричими тунго, гуему амукану ячане, гуему кавони. А, гуемри куричими нямаску винини. Гамасу я нюнга бади уайди. Вот, я не буду ничего делать, на бабара видя. Ну на ванго вахунезу трисо гатоя. Бакатану тунгу тоя, бакаменюге. Гирики нучитко чиразира. Вабью визе. Витеуэ, Витеуэ нимирири. Ибью рэро мучо нярганда, румва, муру и мучо вачу. Имирире, имингуэре, ирагу класса, икагутанду канья нанди. Моко. Нанди моко. Канди, бакавити виханганди. Бакатинья комузава твара нугу тегец. Вури юзари. Узаре висираяри мури Азия, нугуанда мури Африка. Румва. Уза сангари нугуго кабутую квабу куну. Urumva u Rwanda muri Afrika Isirayeli muri Aziya n'abantu mbese bikanga gatoya ngo ubutegetsi buragiye ubuze bitewe umva bitewe n'iki rero nuko wari ingano akarya amavuta ya Elayi akanywa amazi meza akirinda ibyaha akirinda aregiyo wakoze ibyo nuko uvuga ngo umuntu iyo yagiye mu isindwe yaraye mu isindwe ntabyo adakora kuko si uburyo ikora abari gukora ibyo yariye n'ibyo yanyoye kuko umuntu agizwe n'ibyarya n'ibyanywa iyo uriye nabi umusazi yiti rwose umuntu wese urya nabi ni umuntu ujahagurika n'imitekerereze mbese yatangira kujya neza twe kubaho tujahagurika ubwo rero umuco w'abanyarwanda wabagamo kirazira wabagamo imirire n'iminywere urumva bakagira ibyo barya n'ibyo batarya reka tubashimire cyane rero tubabwire ko twari twabemereye kuza kuri aka kantu ariko muraka n'ubundi n'ubundi amatsiko aracyahari mukomeze mukurikiriye cano ikiganiro gikurikira ndakabonamo umunane kandi mu muco nyarwanda habagamo umunane wa kibyeyi nga urakoze cyane niba ari byo ngibyo wagahindura urya niba ari byo nibyo uzasobanura urona ko ari umunani iyo ugahindura urya bitari bindi oyi ntagara marinete amatsiko yawe ntazagupfane uzagaruka hano kuri icano umusibejo nuko uhitubona igisobanuro cy'uyu munani umva ntubwo ari content yanjye yagize n'undi uzakabisobanura nanjye naza nkabisobanura mu buryo bwanjye warije ari giye uvuga ikintu gutya undi wari wabuze icyo avuga akavuga ati mbonye icyo mvuga yego nakazi kawe uvuga uko ushaka nanjye mfite uko nzabivuga nk'umunyarwanda mu munani w'abanyarwanda urakoze cyane rero reka tubashimire tubabwire ngo mwakoze cyane gukurikira kino kiganiro niba twatangiranye tukaba tugejeje kuri uno musozo ukaba ubonye kano nkweretse ngo kuri ishapo kandi ndagushimiye byimazeyo reka tuzongere ikindi gihe ngere twamugwiza Jerry uwo twari turi kumwe yitwa Rudasumbwa Innocenti Innocenti Rudasumbwa karande Rudasumbwa turaje tuhayo cyane urakoze cyane Sare tuhe niyo cano yitwa Rudasumbwa. Urakoze. Rudasumbwa TV. Rudasumbwa TV. Woninge. Kabisa. Urakoze cyane. Yego.